Dutangiye weekend mvuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva shaka kukumasa ngaho fata ico kimuri udusange mu buriri yuri menge singuha gahenge jewe mu munota neruduturishana shaka ko twemesanya bagote mu dupapa ndumva nkundukunuru kinyuma ukazusunika nutakanda kuzimya tango natayikuzo ahubwo bahangane n'agasaraba kabo kuko ngewe ndi proud y'ubutinganyi bwanjye kandi ikindi nta muntu numwe wahindura ukondi ntibibaho usibye Imana yonyine kuko nge maze imisi numva bibaraguza ngo bamuciye amafiriyeri ngo baramupanaguye ngo baramuritaguye ibyo se mubikura je mujye munamvaho mani ibyanjye ndabizi umubiri ni uwanjye ntawe nasabye akabuno bakaraga kabuno ngo kikarage gutya hari umuntu wamudaringa ngo agere hasi gutya hari umuntu oya reba ariko igisuko ukumva reba ariko ubwo se ninde muntu waza uvuga ngo ntago nge ndi proud y'ubutinganyi bwanjye barabashuka ndababwiza ukuri ahubwo munamveho abantu tusanzwe tuzi ko bakora ubutinganyi bwihishwa je nawe ndi kubyigisha nta n'umuntu numwe ngewe ndi kubishishikariza ngo abigemo icyambere cyo izi ni hormone umuntu avukana abo ngabo banavuga ko nabyigize cyangwa ngo nabigiyemo mbikunze abo ngabo nabatari bazi kindimo ako kubera ko ngewe namaze kwisobanukirwa nanze kubihisha mitamo kubigaragaza ngo abantu bafata ukondi bananyakire kuko ari bano ba Godfather ari bano ba DJ Brian ari bano ba Jehadi ndetse ari bano ba Dekati nabo babikora bwihishwa ntago bajya babigaragaza bikora bwihishwa ugasanga bari gutondagira abandi ngo gutya na gutya bagashaka gutera imbere binyuze ku bantu ari uko bagambanye no kubana himutse sibyo baza gitugatingana ku karubanda sibyo bakareka kwirirwa bikarisa mu kanwa bavuga utugambo ngo dore ngo cyarunaka gutya na gutya bitunira ku bandi sibyo inama mba ngomba kugira abo bantu bashidikena ku muntu bazajye babanza bashishoze bamenye uti umuntu uturimo ameze gutya na gutya kuko ababyeyi babagufata gute rero saba ababyeyi banje bamfata nkuko nayo bagufata kuko yibya ikibazo irakirigata nimba wanumiye ngo nguhe formule y'ubuzima bwanjye singomba kurengera ngomba gutingana n'ababishaka sibyo ntawe nashuka yewe nanuwo nabishishikariza kubijyamo ariko ababyemera ko arabatinganyi baze tutingane ku giti cyacu twirinde kugira abandi bantu tubijyanamo twirinde kugira abandi bantu tubishiramo siko bimeze ndakubwiza ukuri rero uko niko magaze jewe uwuzaza akankunda ukondi uwuzaza nkunda ashaka kunacinga ashaka kunkorakora mbese amodaringa nyereka ko yankunze sibyo nzamuca amafiriyerida nzamumenagura pe sikukubesha ngewe nzamuzitagura ukumva n'amazi y'inyanja ameneke genda kubwiza ukuri kuko burya n'abagabo bagira amavangingo oya nkaba izi niza sayize nyene abantu bakunda abagabo bakunda sora yo nabonye kagabo kabyibushe nkawe mbasha kukisesekamo neza mu buriri rwose tuyoroza fresh nkagasesamo neza isuga mwege mu bikora muti ambere umugore sibyo cyangwa tukakubita kaka nibita ka dog sibyo kinyuma ubundi rero tukabubikora mu buryo bwacu hari amavuta twifashisha kugira ngo tworohe n'izo condom urugero nk'iyi ndirimbo rwose yawe yasekeje abantu reka twumve sadani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabyazo satani we wa musenzi we satani we sibyo kubera ko Imana nta hantu no itakura umuntu ibyo ngibyo rero ni bisanzwe bazamfata uko bambona bananyakire ikibazo ufite n'ugwindoka nzagushakiye pastor ufite amavuta zo gusengera ntago yampindura ngo hormone zimvemwo kuko nazivukanye giye nakuze n'ibyamanira n'abagabo ikirenze kwibyo uzaza nkunda nanjye nzamukunda ariko se nk'abantu bavuga ko bari bakuze ikira katari kwa rumeje kari ibintu bije vuba nuko batari banzi inambaye amajipo ariko ubu ngubu aba mfite fresheri rwose ndagasore rwose kagasugi kameze neza ukumva waza rwose mugahuza noneho ehwana bigashimisha abantu bose ku bantu duhuje igitsina idini ryawe ni irihutirana mu makeka yo idini ryanje bayita ingoma y'ikuzimu idini ryanje ni ingoma y'ikuzimu ribahe ngo bashaka kuzakwibuka bazagiye ribahirengeye cyane ubwo kujyaho bisaba iki bisaba gufatira yuko arimena mu nyanja igi aba mfite fresheri rwose ndagasore rwose kagasugi kameze neza ukumva
waza rwose mugahuza noneho bigashimisha abantu bose ku bantu duhuje igitsina. idini ryawe ni irihutirana mu makekayo. Idini ryanjye bayita ingoma y'ikuzimu. Ingo idini ryanjye ni ingoma y'ikuzimu. Ribahe ngo bashaka kuzakwibuka bazagiye. Riba hirengeye cyane. Ubwo kujyaho bisaba iki? Bisaba gufatira yuko rimena mu nyanja. Igi? Monsieur niwe kumbushakira abakobwa bahuza indimi bahuza n'imibuno. Yarambwiye ati jewe nakwikundiye. Ngo ndabona uri agasore keza kari size. Wa kumfite amafaranga. Kandi ngiye nabonaga ari rubebe rwose nta kintu yibereyeho. Nawe yagiye mu lesbienne amaze gutegwa inda n'umugabo wo mu diaspora. Ngo arashika ko mubera umugabo. Sinamunaniye se ni benshi impura nabo. Rwose bakanshukisha amafaranga n'amazahabu ngo mve mu butinganye mvuve mu gutese. Muzamfata amaraso ndimo muyamve mwo mu yampa yanyu. Cyayi muzaza n'amaraso y'igikoko muyanshiremo. Ariko ngiyewe ni benshi impura nabo bafite amafaranga nkababwira uti aho rwose nzabaho kwimana ibishaka. Nta kintu na kimwe mwakora ngo mbane namwe kuko ngiyewe nzabana n'umugabo wanjye duhuje igitsina. Uteganya gushaka ubu ngo ndateganya gushaka nibona sheri tuzakora igikwe rwose mwifubike mwiyorose rwose turinze agashuka sibyo ambere umugore nanjye mubere umugabo. Akusore seriye ndi seriye wewe ahubwo ndagutumiki ahubwo uzamfashe genda gutumye uzampe pass. Wow. Nyashi none se wazimbira iki sobona ukuntu mba modelinga. Hello guys, this is Wonder Shine TV. Course subscribe, comment, like and share. We know the vibe. Ciao ciao. Ndagushimiye kandi ngo ikaze gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Wenda gushimira amaze gukora subscribe kuri Rwanda Shine TV. Aragira icyo mvuga rwose umuhungu ngiye yaranshimisha nakwi mukobwa ndiri riporo muri kumva kuri mikoro kuri kamera ndikumwe mwe na Igo. Ndishimira gukurikirana ibiganiro byacu boherereye hose mu ntara enye zigize igihugu cyacu. Mbahaye ikaze. Kayusi wiriwe? Yiriwe neza. Kayusi amakuru yawe? Amakuru ndashimira Imana ni sawa kabisa. Dutangiye weekend mvuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva shaka kukumasa ngaho fata ico kimuri udusange mu buriri yuri menge singuha gahenge yewe mu munota neruduturishana shaka ko twemezanya bagute mu dupapa ndumva nkunduku nurukinyuma ukazusunika nutakanda kuzimya kunyima wanabyicuza kuko buri saha bandimo ndaka nagusanga mu nzozi kuri fingazi sazi biswi na dekati gudufata we no mubandi. Haleluya. Ndashimira Imana. Ndimo se ni gospel kute haleluya. Iyo ni indirimbo nyene y'urukundo. Ni indirimbo nyene ivuga ku muntu nigeze kwihebera cyane nigeze gukunda mvuga kuri Domba ariko ibyo byararangiye si ngombwa. Yego. Kubera iki se wise Kayusi? Kayusi nakabuye gato ko mu nyanja igihe ntari bwagaragara abantu baranyitiranyaga ariko kugeza ubu ntabwo nkiri ikibindi kitagira ingata ubu ngubu ndi wenyene uwo muri kumubona uwo muri kubona ubu ngubu nige wanyawe Kayusi nyene bishatse kuvuga ngo ndakabuye gato ko mu nyanja kakazaba. Uri umugabo se cyangwa uri umugore? So ngende mu bisexe wanyita gushaka urabona ngiye ndacyari imanzi rwose ndashaka kuko dutangiye weekend mvuye mu kibada jewe ndi umugabo ndi bisexe wantera nagutera hose ndacabiranya bro fears n'amafirira agacika bose kigano ko murakigiye kwa kasa. Oya ndakubwiza ukuri inyo ziri mu kazi iki gihe inyo ziri mu kazi 10 inyo ziri mu kazi ngenda barabura. Umaze kurungurwa n'abago bangahe wowe warunguye nk'abakobwa nk'abangahe? So jewe nakunze kuryamana n'abagabo inshuro nyinshi cyane ko mbyemera ko ndi umutinganyi kandi ari nazo hormone nge navukanye ndetse nanabikora nanabikunze. Byemaze kuryamana n'abagabo 84 kuva nagatangira gucukurana n'abagabo. Tegeje hari umubare ufite ushaka kuzuzuza se? So urebye ndashaka kuzuza umubare w'abantu miliyoni ubundi ashaka umugabo wanjye bwite ashaka n'umugore wanjye bwite sibyo akambera umufasha tukabyara hungu nako bikarangira. None se kuryamana n'abagabo byo hari ababyeyi babona nkaho ba warataye kuzo.
kuryama ntabwo bagenzi bawe. So abo ngabo babifata ngo nataye ikuzo ahubwo bahangane n'agasaraba kabo kuko njyewe ndi proud y'ubutinganyi bwanjye kandi ikindi nta muntu numwe wahindura ukondi ntibibaho usibye Imana yonyine kuko njye maze imisi numva bibaraguza ngo bamuciye amafiliyeri ngo baramupanaguye ngo baramuritaguye ibyo se mubikura njye mujye munamvaho man ibyanjye ndabizi umubiri n'uwanjye ntawe nasabye akabuno. Hari abavuga yuko ngo uri kubeshya kubera ko uravuga ngo barakurya nawe ukabarya none ngo ukarya n'abakobwa bagufata kubeshya. Ibyo se babisomye he binyanditse mu gahanga. Uzi impamvu babivuga? Ari umuntu tuziranye ngo wahoze ukora umuziki rwose uri umujene ugaragara neza utareke ngo izo makiyaje none ngo after nyuma yabyo uza kugaragara gutya baravuze ngo wasanga arabuze ngo hiti ukaba ari mpamvu wambara gutyo ngo kuyangana tukunde bakumenye cyangwa twikira ibihangano byawe. Ibihangano se mfite byaba birenze by'abandi byaba birenze bya Bruce Melody byaba birenze by'aba Kimisoro byaba birenze by'aba Tupac byaba birenze n'iby'aba Marina ni ibihe najya kurata ngo nze gutwikisha ubutinganye ahubwo abo ngabo bavuga ko mbeshyi cyangwa bavuga ko ntari we bazantestinge bazampa kabuno nkamenagura ahubwo mugana igisekeje ariko reba ukuntu nteye ubwo se reba nyashi reba maribori ukumva hari umuntu wakaraga kabuno ngo kikarage gutya hari umuntu wamudaringa ngo agere hasi gutya hari umuntu oya reba ariko igisuko ukumva reba ariko ubwo se ninde muntu waza uvuga ngo ntago nge ndi proud y'ubutinganyi bwanjye barabashuka ndababwiza ukuri ahubwo munamveho. Hari abavuga rero yuko ngo ngari abana ngo urimo ngo rabyigisha ngo ndi kubyigisha abandi bana batafite gahunda yo kubijyamo. Hari abantu tusanzwe tuzi ko bakora ubutinganyi bwihishwa je nawe ndi kubyigisha nta n'umuntu numwe ngiye ndi kubishishikariza ngo abigemo icyambere cyo izi ni hormone umuntu avukana abo ngabo banavuga ko nabyigize cyangwa ngo nabigiyemo mbikunze abo ngabo nabatari bazi kindimo ariko kubera ko ngiyewe namaze kwisobanukirwa nanze kubihisha mitamo kubigaragaza ngo abantu bafata ukondi bananyakire kuko ari bano ba Godfather ari bano ba DJ Brian ari bano ba Jihadi ndetse ari bano ba Dekati nabo babikora bwihishwa ntago bajya babigaragaza bikora bwihishwa ugasanga bari gutondagira abandi ngo gutya na gutya bagashaka gutera imbere binyuze ku bantu ari uko bagambanye no kubana himutse sibyo baza gitugatingana ukarubanda sibyo bakareka kwirirwa bikarisa mu kanwa bavuga utugambo ngo dore ngo cyarunaka gutya na gutya bitunira ku bandi sibyo inama mba ngomba kugira abo bantu bashidikena ku muntu bazagiye babanza bashishoze bamenye uti umuntu uturimo ameze gutya na gutya kuko nabo ngabo bavuga ngo narabyigize sibyo mbyigize se bigakunda se byo birabareba ibyo ntago bibareba ndagira ngo ngewe mundekere ubuzima rukumva apana ibintu byo guhora mumenyera mumvuga aho tugambo umubiri ni uwanjye si uwanyu uko niko bimeze ugende ubambwirire yuko banyishutseho banyibesheho. Ababyeyi babagufata gute rero? Si ababyeyi banjye bamfata nkuko nayo bagufata kuko yibyaye ikibazo irakiri gato ujava ko ndi ikiboze ari ntago uri ikiboze Kayusi hari amakuru mu minsi ishize kandi niba wabyipostingiye wigeze postinga niba wari ufite tentire ku mutwe sinibuka neza wigeze postinga ka video uri kumwe n'umwana wawe n'umugore wawe uracyabana n'umugore n'umwana? So ngewe ntago nigeze mbana n'umugore n'umwana ako umwana mufite uriya yari sister wanjye okay waruzi ngo ndavuga ibindi birenze byose ntago wanyomoza ndabizi hari benshi baguhaye ruswa ngo uzubanyomoreze hari na benshi bakubwiye ngo uzusesengura uwondiwe ariko byaguhenda biragusaba kujya hirengeye cyane nimba wanumiye ngo nguhe formule y'ubuzima bwanjye singomba kurengera ngomba gutingana n'ababishaka sibyo ntawe nashuka yewe na none nabishishikariza kubijyamo ariko ababyemera ko abatinganyi baze tutingane ku giti cyacu twirinde kugira abandi bantu tubijyanamo twirinde kugira abandi bantu tubishiramo siko bimeze ndakubwiza ukuri rero uko niko magaze jewe uwuzaza akankunda ukondi uwuzaza nkunda ashaka kunacinga ashaka kunkorakora mbese amodaringa nyereka ko yankunze sibyo nzamuca amafirida nzamumenagura pe sikukubesha ngewe nzamuzitagura ukumva n'amazi y'inyanja meneke cyenda kubwiza ukuri kuko burya n'abagabo bagira amavangingo oya ngomaho gato ngo n'abagabo bagira amavangingo barorohereye nkuko uzire ko n'abadamu borohera
wowe se nta kintu ubworohereye kidasanzwe ndi kuvuga wowe ubworohereye jewe urabona ko nubwo nambaye igiti nubwo meze nk'igiti cyambaye umwenda nkaba izi ni za size nyene abantu bakunda abagabo bakunda iyo nabonye kagabo kabyibushe nkawe mbasha kukisesekamo neza mu buriri rwose tuyoroza fresh nkagasasiramo neza ese ubwo mwege mubikora muti ambere umugore sibyo cyangwa tukakubita kaka nibita ka dog sibyo kinyuma ubundi rero tukabubikora mu buryo bwacu hari amavuta twifashisha kugira ngo tworohe n'izo condom tukazikoresha ndakubwiza ukuri abantu bavuga ngo nagatwiko ngo ndashaka kumenyekana hari umuntu wakomera kwiyandarika ngo amutinganye kugira ngo amenyekane ico gisebo bakikizwa niki impamvu wabivuga nuko ukora indirimbo zisekeje cyane ukora indirimbo zisekeje urugero nk'ingi nta muntu utayizi ukora indirimbo zisekeje nk'iyi ndirimbo rwose yawe yasekeje abantu reka Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi we Satani we urumva ibyo se nibyo mushingiraho muvuga ko ari ugushaka gutwikira indirimbo zanjye iyi ndirimbo nta muntu utayizi nese hari umuntu utayizi iyo ndirimbo ni hehe ntamenyekanye kubera iyo ndirimbo cyakoze nakuvuga nawe ndaho no mu gano wakoze ntabwo wigeze unayivuga none se wakabimenya ariko se nacyo iyi ndirimbo wayihimbye ugendeye kuki iyo ndirimbo nayihimbye urikumva se nayihimbye ngambiriye kubwira abanyarwanda ko Satani adukoreramo sibyo anaturimwo urikumva anadukoresha ibibi n'ibyiza urikumva mbese naje mbabwira uburyo ki Satani yaranzengirije kandi nta muntu numwe Satani atageraho yego bishatse kuvuga ngo rero iyo ndirimbo yakoze ku mitima ku bantu benshi cyane kuko ntago biyumvishaga nubwo naririmbye mu magambo y'urukoza soni baravuze uti ko byagenda kose yaririmbye yarakaye yababaye icyari cyambayeho nuko nari maze kubura imiryango yanjye nuko nari maze guhomba mbuza ubuzima kuko byagenda kose nta mana ibaho yatuma bino bintu binabaho kuko byagenda kose ni Satani nta wundi ariyo mpamvu guhita mvuga ati Satani kwemera ko Imana sebaho noneho ngo so Imana ibaho nubwo yarimbuye Sodoma na Gomora abacuti banjye bagapfa bagashira bakarimbuka ariko ngewe uvuze nubwo Imana yarimbuye Sodoma na Gomora ari nacyo gihugu cyabagamo abatinganyi bakomeye ndetse ku rwego rwo hejuru ndetse hakabamo abajura n'abasambanyi ku rwego rwo hejuru ikabamo abarozi ikabamo abapfumu bashuti banjye ariko ntago ndi inshuti n'abapfumu nge je nirindaga kungo nirinda n'urugomo cyane cyane naho hantu hava ibibazo sibyo ariko Imana ibaho rwose Imana ni igitangaza kuko hari n'igihe nge nzabonekerwa rwose nkakizwa usibye uwo mwakika ko ari umutinganya akaba n'umupasiteri nyashi rwose zikavaho amariboro akavaho ano maso rwose na kano kabiri korohereye kavamo amazi meza bikashira rwose nkagira umubiri mwiza w'abagabo nkuko bisanzwe none suranyara nese wizute wazaje ukangira ukareba wazaje ukangira tukagira nkareba niba uzi ko utabishobora rero ibyo ni private yanjye ntago wabishobora nta nubwo wanabimenye nsubiye inyuma rero ko ndimba Satani impamvu nari nkubajije icyo kibazo ndabihuza n'ubu buzima abantu bavuga bati impamvu ndimba bavuga ngo Satani ngo uzatugenda ugeze ryari baravugaga ati nubundi uriya muntu nubundi ubwo ariko twa Satani arayikora kuko ibintu akora si ibintu nk'umuntu w'umwana w'Imana ukunda Imana yakora ubwo nahe nkubajije icyo kibazo kunshyizamo n'indirimbo kugira ngo abantu babyumve bumve ko bishobora kuba ahantu bihuriye wenda n'uburyo ugaragara niyo mpamvu nawe nkubajije gutyo ikindi avuga uti nshobora kuzaba pasiteri wigeze wote niba wabaye pasiteri cyangwa umuntu ufite inzozi zo kuba wazaba pasiteri uko byagenda kose cyangwa ufite inzozi zo kuzabivamo nta muntu utagira inzozi nanjye ntabwo nishimiye kwitwa umutinganyi nta nubwo nishimiye kumva ngo ngiye banciye amafirigeri ngo barankubitiye rukumva ngo barankubitiye inyuma ngo baramenaguye rukumva ngo akabuno ngo barakarangaje rukumva ngo bakaginza umungoti wo mu mufurege rukumva ngo sigaye ngo meze ngo hinchebe ry'inka rukumva yapanutse rukumva jewe ndakubwiza ukuri nubwo bampanuye bakanga inyuma rwose mbese nkaryamana n'abagabo bagenzi banjye sibyo bakanca amafirigeri rukumva ntago bivuze ko hatazaterana kubera Imana kuko nta ndodo zibaho zidoda ikibuno wazikura isi nta ndodo zibaho zidoda ikibuno kireka wapfuye nibwo nabwo bagutera za fenerega za zindi zituma umuntu ahumura w'umupfu ariko nge ntago ndi umupfu
cyembe asezeranyije ko kubera Imana nahinduka sibyo kubera ko Imana nta hantu no mitakura umuntu ibyo ngibyo rero ni bisanzwe bazamfata uko bambona bananyakire ikibazo ufite n'uguhinduka nzagushakiye pastor ufite amavuta aza gusengera ntago yampindura ngo hormone zimvemwo kuko nazivukanye gihe nakuze niryamanira n'abagabo ikirenze kwibyo uzaza nkunda nanjye nzamukunda ariko se nk'abantu bavuga ko bari bakuze ikira katari ko rumeje kari ibintu bije vuba nuko batari banzi nambaye amajipo ariko ubu ngubu kubera ko ngezweho kandi ari nabyo bintu abagenzi banjye duhuje igitsina bankundira sibyo ni nakidini ryanjye ribinyemerera kubambara gutya kuba banziye nambaye ipantaro ntambara wenda imisatsi imeze gutya nkaba mfite fresheri rwose ndagasore rwose kagasugi kameze neza urumva waza rwose mugahuza noneho bigashimisha abantu bose ku bantu duhuje igitsina idini ryawe ni iri uterana mu makeka yo idini ryanjye bayita ingoma y'ikuzimu ingo idini ryanjye ni ingoma y'ikuzimu ribahe ngo bashaka kuzakwibuka bazagiyeyo riba hirengeye cyane ubwo kujyaho bisaba iki bisaba gufatira yuko arimena mu nyanja igi Igo wajyayo I can't do that bro ntabwo nabikora why ntiyabikora that's a bullshit man ibyo ni ibiki ntabwo wajyayo ibyo ni umwanda kuri iki ni umwandutse se bazakumuhaye tugahuza byibuze umunsi umwe byibuze nka kawani mo night aragututse ubundi se sinafakinze mani narafakinze kabisa ubundi ngereka nkubwiza ukuri sibyo ubu ngubu ngewe hari umusore w'umunyarwanda nigeze gucrashinga buryo umuntu bita Dumba naramucrashinze bya hatari ndamukunda cyane kugeza ubwo namwiroteragaho mu nzozi nkanitera akanyamerika kubwe ngo jewe nigeze gucrashinga Dumba ndamukunda ninda gupfamira nk'umusazi kuburyo nge niteraga n'akanyamerika bwiraga nitera akanyamerika nk'inshuro 10 Dumba ariko nasenze Imana irabinkuramwo niba byari bihano simbizi haribwo kuva nagatangira kuryamana n'abagabo nahuye n'abagabo 80 nabane nko nabivuze ariyo mbugiye banshaka mafriyeri sibyo bampanuye ubu ngubu ni uzi ikintu gisigaye kubaho ikintu gisigaje kumbaho ubu ngubu nuko nzinira mu muhanda mese kandi ngo ndazambara ariko hari igihe ngo two nkibagirwa nuko yatambaye ntabwo nkunda abatinganye ariko se uyu mukamana avuze ati ntago tukunda abatinganye abantu bafite imitekerereze yiwe mubafate gute abantu bafite imitekerereze nk'iya cameraman bo mu bitwaraho gute nuvuga ngo abantu bafite iyo myumvire yo kurema amacakubiri mu mitima yabo no kurwanya umuntu ariko ndababaza mwebwe abantu mutuye hano ku isi East Africa ninde waremye umuntu mushobora gukora umushumi ufata imbwa mushobora kurema imashini doda imyenda mushobora yewe no kurema ingorofani mushobora no kwikorera imodokari mushobora no kwikorera indege ariko mufite ubushobozi bwo kurema umuntu mujye mubanza mwubahe n'umubiri w'umuntu sibyo wewe urajyaho kanondagira ngo ndi umutinganyi wowe gatingana n'imisi we jewe uzi ubuzima bwanjye abo natingana nabo bose ntibikureba bantinga mu zuru twatingana mu gutwi twatingana mu kanwa twarikatana indimi mu nyo ibyo birakureba se n'ibyanjye ntago bikureba ubwo n'ikindi gihe muzajye mwikosora nimugakira imanza abantu ngo kirani igitinganye ngo kizapfe nabi wese wazapfuye nabi urakira urubanza nzapfa rwageze ntago nge nzakinduka mani nkabo bose neva jewe aho kugira ngo ngewe mbimbwa nabiva si icyo mukeneye kumva hari umuntu wanyibwira ati buriya ngo abantu b'abatinganye rero bano ko mutabazi ngo abantu b'abatinganye buriya ngo ni abana beza ngo ngo unarimutse unabarebye rwose ngo usanga ngo areba abantu bagira umutima mwiza ngo nta shyari bagira ngo niba muntu ushaka kwaka 5,000 ngo akabiguha kuko nabona muri abana beza so kubwanjye bitewe nabo mbana nabo nta muntu ndabanira nabi usibye babandi babashaka kutugambanira no kuturohama ako dukandagire ngo mu kiziba ngo dukandagire mu ruzi tugwita ikiziba sibyo ariko ndakubwiza ukuri jewe umuntu iyaje anyire ku mutima mwiza nanje mwere ku mwiza iyaje ntakira hari cyo mfite ndamubwira sibyo twebwe baratwinuba societe yego ngo nta kazi twamuha urumva ngo nta support nimwe twamuha urumva
ngo ibintu by'ibitinganyi ngo biryamana ngo mu kibuno ngo reka ngo mu izina rya Yesu sibyo gendagira ngo mbabwire ko twebwe tuva amaraso nkayo namwe muva sibyo twe tugira umutima wa kimuntu turafasha kandi turafashwa urukumva mukunde bagenzi banyu nkuko bikunda bishatse kuvuga ngo rero kunyangurunuka naho mugisha wanjye kunsebya ngo ndi umutinganyi ntaratinganye nabitegendetse mu gahanga nta kintu kimwe ubushingiyeho nta n'ikimenyetso na kimwe ufite kandi ugendera kuri umutinganyi ubwo se baba bari kugusa arabyemera ahubwo ariko ndi kubwira abantu baza banyibeshaho baza banyibeshaho banshyira imanza baza bifuza ko nakitwa nkapfa nabi sibyo rega njyewe ntabwo ngendera ku buzima bwanyu nta nubwo ngiye ngomba kunamira abantu ngomba kunamira Imana kuko ni nayimbeshejeho ni nayimpije umwuka ubuse Imana yemera ubutinganyi urabizi neza ntabwo ariko ikunda umunyabyaha Imana ikunda abanyabyaha ariko yanga icyaha ariko igakunda n'umunyabyaha ntabwo bivuze ngo ntabwo Imana ihana ntabwo Imana ihana nkamwe bantu mwifuza kumana nkuko mubyifuza ngombeho nkuko mubyifuza kandi muri mufite igeno rye buri muntu wese aba afite ibihano Imana yamuteguriye buri wese bagomba kubaho uko Imana ibishaka kandi ukajyaho ubuzima bukwerekeje kuko ni wahangana n'ubuzima nubwo wahangana n'Imana rero nge nzapfa rwaje igihe nikigera Imana ikabona ko nk'ibihano ngo nuko natinganye n'abagabo izampane nzabyemera kuko nubundi navutse nzi neza ko nzapfa kandi nta kontara afitanye n'isi kontara n'ifitanye n'Imana nirangira nge nzapfa ngende kandi nzasigara mbabwiye ati bo voyage nawe se abantu bo bavuga ko hari abantu bavuga ko ngo ubuzima bwanyu ngo nubwo kwinezeza gusa ngo usanga ari abantu bari mu kabari banywa inzoga zihenze ngo ariko ugasanga kuba yavuga ngo ndasevinga ngo ejo ngo ugure ikibanza ari ahantu ngo abantu nkamwe bamubaye ubuzima bwo kwinezeza gusa ibyo babikura ese icyambere cyo ntago bazi ubuzima bwacu kandi ikindi abagenzi banjye babatinganyi ndetse baba no mu bihugu byo hanze so ndakubwiza ukuri ko abatinganyi bagenzi banjye bateye imbere kandi bafite buri kimwe cyose sibyo bateye imbere kubera gukora nk'abantu ba Godfather ndetse bano ba Emotion bagiye bambika abakuru b'ibintu ndetse bagiye banagira ubuzima bwo gufasha none se baretse gato mugira ihuriro ryanyu sibyo mugira ihuriro ryanyu wowe wari wabajoyininga naho ngo muhure nabo ikindi narakubaza ukiri aho ngaho ugira sheri so mw'iyi minsi ndi ku isoko urebye baretse ariko ngusubizaho gato kuri ya jambo warumbwiye nubwo ntarisubije neza nubwo bavuga ngo nta saving tugira abatinganyi nta muntu uzi ubuzima bwacu so twe tugira saving iri ku rwego rwo hejuru nubwo abantu batwinuba bakatwimakaza ariko Imana iduha umugisha wo guhura n'abiziganirije n'abasevinze nk'urugero ba Godfather bano bose ba Emotion sibyo bagiye bagira business hano mu Rwanda ba Moses ba Alexis Muhungu tuzi ko ari abantu bishoboye bafite amafaranga sibyo kandi tuzi ko ari n'abatinganyi bafite ababyeyi bafite n'abana bafite n'abagore dukomereje ku kibazo warumbwiye nibutsaho gato twumva ikibazo warumbwiye ndaye ngubajije ni ugira sheri so sheri mw'iyi minsi ngiye urebye nubwo dutangiye weekend mvuye mu Kibada ariko mw'iyi minsi ngewe mw'iyi minsi meze nkaho ndi ku isoko uri ku isoko ubu ukeneye sheri uteye ubu nkeneye sheri urumva nkeneye sheri umeze nkaho ufite rwose inyuma nini ufite rwose umubiri utemba itoto ufite ndetse nyashi ugenda ukaraga akabuno nyene yizuza urumva worohereye ndetse ufite n'amazi mu mubiri we sibyo ufite n'icyanwa cyiza urumva ubona nyene ko afite inda nziza urumva nkawe rwose ehwana byashimisha cyane mpuye n'uwo muntu none se twebwe abasore tugiye kureba umukobwa dufite ibintu tugenderaho uravuze ati nk'umugabo ufite nyashi muzibona gute nyashi nyene tuba tubona nyene afite amaribori mu ntege tubona rwose
yambaye na string inyuma nyene ku buryo hateye umugabo ashaka kwambara agakabutura n'agasengeri kugenda mu muhanda akagukurura. none se ntago abagenda yinyonga yimodaringa si ubibona isaba yagukuruye rega natwe tugira ubushubuhe Twebwe kwa kuntu ubona umukobwa kunyuzeho ukavuga ati timbega umwana natwe niko ushobora kubona urugabo rutambutse hariya ati timbega nyashi bikamera nk'aya ndirimbo ivugwa muri nyashi nkahira muri nyashi twebwe rero abahungu ukuntu nako urabizi wenda wavuze ko ry'abantu abahungu natwe dukunda bitandukanye. ureba umukobwa dushobora kuba afite ikibuno atagifite ari muremure ananutse ubwo we wikundira size zawe n'abantu babyibushye ubwo unanutse nazirirwa za unanutse ntago yakwirirwa aza kuko aba yarakamutse abameze nk'igiti cyambaye umwenda wari bwabona inka iri kurya wari bwabona inka iri kurya umwenda iwuzana yawo ukamuye rero biba bimeze kuriya ariko nabo bagakunda abasore bayisayize nkatwe buriya niyo mpamvu cyadumba kinkunda ase dumba aragukunda nagiranye communication nawe igihe gito cyane ntibyakunda ko dukomezanya kubera abahaters bagiye bamuntiranyaho ngo muci inyuma ngo nduwigikabyo ngo nta kintu ngo nishoboreye ngo nta naho namugereza ngo ntago namushimisha ku rwego rwo hejuru nindi kandi ntiyaguhaye ngo winanirwe je namuteraga mu nzozi ariko yari afite gahunda yo kuzama akuru ni yacho tuvuga uti nge dumba yarampaye tunara muri yarampaye mu nzozi nagarama face to face ku buryo twahura neza nkavuga uti warayi warankubitiye waranyemeshe ariko dufite gahunda ko nava mu Amerika umuntu ugirira kurasha ndakavuga uti sinzi niba yama wenda kuko naga ari mugenzi wacu ni nkande buriya nka Dekata mpaye buriya nakubitaho da Dekate buriya Dekata mpaye tukagirana urukundo tukagirana ubucuti sibyo tugahuza urugwiro urukumva tugahuza ubuvandimwe n'igikwe twanagikora tugasaba uburenganzira bwo gukora igikwe tugashingiranwa ndetse urebye nkamutakinga nkamukuyakuya nyene bikabisukari nyene bikaryoha cyane nkamwifubika nawe akanyifubika ngiye ibintu njemba numva rero ubeshye kubgawe inzozi zibaho kandi nta tegeko rihari rihana urukundo nubwo zibesha ariko ngibyo nkubwira n'ibyifuzo byanjye ubuse hari umuntu utagira ibyifuzo niba nkubwiye ati ninde muntu wifuza gukunda nkakubwiye ati Dekati hari kosa ririmo hari ubwo mvuze nabi hari imvugo nyandaka zirimo sawa rero kuba yankubitanye nkamukubitira ni ibintu biri aho ngaho abaye ari umutinganya twahuza ariko kubera ko atari we ntago twahuza nawe ushaka kukugirira ega nawe ntago ngiye mvuze ngo ni umutinganya ntago ari we ntago ari umutinganya ko sindamufata nta n'ikimenyetso kigaragara ndabona sibyo ariko mu buryo bwo kwifuza nta muntu utifuza ndakubwiza ukuri yego biga Kayusi Kayusi rero ikibazo kindi niyo nashaka kubaza ni kimwe wenda tugana no ku musozo ariko ikibazo nshaka kubaza ni kimwe abantu ababyeyi bonoho abaturanyi muturanye so ukaritiye ushaka kuvuga karitiye wenda mudugudu n'umurenge mba ntuyemwe ko bagufata ariyo bakubona abandi akavuga ati yewe iyo nambutse mu rugo basuta igipangu bamwe bagafungura imiryango bakegekaho abandi bakazamura amarido bakavuga ati tudere Kayusi aragiye umwami w'abatinganye abandi tudere Satani aragiye kuvuga ngo Satani mwami sonde bakukiti icyundi Satani nuko banyitiriye indirimbo yanjye nirarimbye ndi gutuka Satani so ryo araryemera giye nago ndyemera nitwa Kayusi nuko abantu nyene mbihorera ariko sinanahangana nabo ariko ubundi ngiyewe karitiye sinakwibesha ngo ngiyewe mve mu rugo iyo mvuye mu rugo mba ngiye mu kazi kanjye kandi iyo mvuye mu rugo nginda n'imodoka rike nkatega iyo ngiye n'amaguru rwose abantu banyuzo bagashungirira abandi bagafata amafoto abandi bakanyandarika abandi bakamvuma abandi bakavuga ati uwakigongesha ino modokari yacu abandi bakavuga uti wakiboha abandi bati ngo wakirasa mu mutwe koko ntakurama kudapfa ushobora kunyifuriza gupfa ushobora kunyifuriza gupfa ukarukiramo kasoro gahitana nyoko yego ariko wenda ikindi kintu navuga umuntu niba ntakina gutwaye undi nta n'impamvu yo kumutindaho mwifuriza ikibi ahubwo nereka ko mu buzima bw'umuntu buri muntu wese yaba uko ashaka yifuza kuko umuntu ugira amahitamo y'ubuzima bwe ahubwo ikibazo nuko yabangamira abaturanyi cyangwa bagenzi cyangwa rubanda ko mu gihe uzi ko ikora ibintu bya ku giti cyawe ngende uva nta kibazo kirimo yewe ngiye ntingana na bagenzi banjye babikunda nkanjye kandi nkatingana n'abantu uri kumva twabyumvikanyeho ntawe mbishishikariza nkuko natanye mbikubwira yewe nta nubwo ari nabyiza ni nabibi uzabyishoramo rimwe azamenye ko azahitagwamo burundu
biriya ni ibintu ukora ukabyicuza imyaka yose. ese biraryoha umuntu utabikora Ewana birunze isukari buriya iyo umuntu yaguhaye kabuno biba bihagije. Wanagiyemo rimwe ni ukurohama rwose ukamera nk'umuntu uramye mu mata, ntabwo wavamo rwose ni nk'ubuki. Nako birenze ubuki ubundi. Hariya ahantu haryoshye kubi wasesetsemo gutyo ukasesekamo none ukajyamo rwose ngo haroroshye, havamo rurenda bro. Ndakubwiza ukuri, wenda nuko nakubwira ngo uzabijyemo kuko sikuteye nta nubwo nabikunze, usibye nyine ko hari abagusabye guhura nanjye ngo mbabwire ubuzima bwanjye cyangwa mbabwire nuko mbayeho cyangwa mbabwire n'uwo ndiwe kugira ngo bamenye. So bifuza kumenya amakuru amvamwo yimpamo ukayabagezaho, nta kindi kibyihishe inyuma. Ariko ngiye nakubeshe niko navutse, nta wampindura uko ndi usibye Imana. Rero muzajya mwihangana mumfata uko ndi, muranyihanganire n'ibyo mvuga, kandi ngewe nzatingana kugeza gupfa. Imana nimpindurira ubuzima ikabinkuramwo bizashiramo. haje umukobwa se ufite amafaranga pe, nta muntu udakunda amafaranga, avuga ati ngewe numvishe ko ubikora byose ngenda ndashaka kubivamo tukabana wa peke wa babiri, akavuga ati ngenda ndashaka kubireka nuzanye kuryamana n'abagabo, akaba ari we nawe. Nibeshi impura nabo ngo nk'urugero nka DJ Brian ubwo yantumaga ngo ndi umukomisiyoneri wo kumbushakira abakobwa bahuza indimi bahuza n'ibibuno, yarambwiye ati ngewe nakwikundiye ngo ndabona uri agasore keza kari size wa kumfite amafaranga, kandi ngiye nabonaga ari rubebe rwose nta kintu yibereyeho. Nawe yagiye mu lesbienne amaze gutegwa inda n'umugabo wo mu diaspora, ngo arashika ko mubera umugabo. Sinamunaniye se, nibeshi impura nabo rwose bakanshukisha amafaranga n'amazahabu ngo mve mu butinganyi, muvemo gutese muzamfata amaraso ndimo muyamvemo mu yampa yanyu, cyane muzaza n'amaraso y'igikoko muyanshyiremo. Ariko ngewe nibeshi impura nabo bafite amafaranga nkababwira uti aho rwose nzabaho ko Imana ibishaka, nta kintu na kimwe mwakora ngo mbane namwe, kuko ngewe nzabana n'umugabo wanjye duhuje igitsina. Uteganya gushaka ubu ngo ndateganya gushaka nibora sheri tuzakora igikwe rwose, mwifubike mwiyorose rwose, turinze agashuka sibyo, ambere umugore nanjye mubere umugabo. Akusore seriye ndi seriye wewe ahubwo ndagutumiki, ahubwo uzamfashe genda gutumira uzame pasi rwose, wabwire ko kabisa ari ku isoko mutinganya uruharwa rwumva ubyemerera ndetse unabikunze sibyo. Nta tegeko rihari rihana umutinganya, kandi niyo ryaba rihari ntabwo byabavamo, ntabwo byatuvamwo. Cyenda no kubishya ku karubanda, ujya ku karubanda nese ngewe waza uri umunyamakuru ukeneye amakuru nkareka kuyaguha, kandi nanjye mba nkeneye kuguha amakuru y'ubuzima bwanjye. Nubundi biri kukujya ku karubanda. Nubundi Uganda ntibyemewe, ushobora ku Uganda ntibyemewe. Oya biriya ni ya magambo niho buzuye nyene, niho buzuye abantu ntibakubwira amagambo, ntibakakubwira amagambo no kugira ngo tutajyayo, no kugira ngo tutajyayo. Ariko twebwe umutekano wacu dufite hano mu Rwanda, n'igihugu cyacu gifite amahoro, nta muntu urenganya undi sibyo. Kandi ikindi ndashimira ubutabera ko uyobora ku rwego rwo hejuru. Igihugu cyacu gifite umutekano uhagije, nta muntu barenganya. Gende umunyarwanda mwashira hese, mufite kungambanira nkuko nabibatangarije nkuko nabivuze, ariko kubera Imana ndacyabana namwe amahoro. Ngomba kubereka ko nkeye rwose mfite nyashi, urabona ariko ngiro haguruka ngiro bereka bisa nk'ukoreye ne bonde koko reba ariko ariko wakabonye ariko urakabona ariko kuntu nyashi swambe ni kariso we emaye ntago nabyemera guswambe ni kariso, nambaye ni kariso stringi we stringi bya bintu bikundi rwego. Wow. nyashi. None se wazimbwira iki? Sobona se. Sobona ukuntu mba modalinga. Wow. So bibona se. Wow. Hari undi muntu wabona ukenye nkanjye, hari undi muntu wabona ubikora nkanjye. Nkawe umuntu ugezweho. Ese wazimbwira iki? Ndi ku modalinga rwose. Sibyo? Burya niyo mbishatse ndabyina. Kumva ubudungu tw'udukene na kintu mwavugana twaza udungu tw'udukene
je ntago ngira amacakubiri ngo ngire uwo nkunda ukumva n'uwo wanga jewe uburi uko umuntu aje niko mwakira nako mufata icyo mpfa ni ibyishimo ngo icyo mpfa ni ibyishimo yego ibyishimo iyo nabibonye niyo naburara nta kibazo nta kintu byabintwaye tugana ku musozo rero tugana ku musozo noneho mu magambo make abakwitiranya abagufata ukutari cyangwa se abantu bakurakarira kubw'uko bakubona abantu badasobanukirwa neza ubuzima umuntu aba abayemo cyangwa se uko yavutse yisanga wababwira iki? So njyewe ikintu nabwira abanyitiranya n'abantu bamvuga n'abantu bansebya nababwira ko atari ngiye wiremye naremwe n'Imana kandi ikindi namwe mwaremwe n'Imana. So utubyara n'umwe uwiteka data twese wo mu ijuru. Njyewe nabasengera ukumva nanje ubwanye nkisengera ibintu bikava mu nzira mukamfata ukondi mukanyakira ukondi tukabana mu mahoro abankunda nanjye nkabakunda ntawe duharabitse. So data twese wo mu ijuru uhumugisha abanyanga ndagira ngo nsabe imbabazi ku bantu bamaze iminsi bangendaho bamaze iminsi bananyanga bambwira ko baciye amafiriyeri rwose ngo akabuno ngo barakamenaguye ngo barakaritaguye ngo barakarangaje. Data twese wo mu ijuru urabizi ni kubandemye nako navutse nubwo ngenda mpura n'abanzi babashaka kungambanira bantege iminsi banshira imanza mu byukuri nabo baho umugisha so mu ijuru umpe guhurira abagabo duhuje hormone ari bo mbasha guhuza nabo ibyishimo. Data twese wo mu ijuru uzabukoze pe n'ukuri kw'Imana ndabigusabye data twese wo mu ijuru nyumve anyashizo zanjye zashizeho urabona ko nashizemwo nongere ngira kabiri rwose abasore bankunde rwose. Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wamusenzi we Satani we ungende wo haribisha nageraho baho utazibesha ucyonguza nyaguhambanukaniza gucumura ndifatanye kuvuganiza ubushuhe ngizina rya Yesu. None se betse gato iri sengesho ko isi urivanga Imana yari yakumisha ariko isige usiyamo ibya Satani uramutuka n'ubundi. Iriya ndimbo ni gospel iriya ndimbo ni gospel niyo mpamvu nyiririmbye ninde unuvuga ngo n'indimbo isa n'imitima uziko betse gato twari dusoje ariko ngiye ntungwe niyo ndirimbo uburyo noneho hayisazamo iryo sengesho niyo ndirimbo iryo sengesho umuntu ryumvisha yatavuga ko yatageze ku Mana pe. Uzi impamvu se ntirenze n'amabati. Reka nkubwire indirimbo itandukanye n'ibyo abantu batekereza. Iriya ndirimbo ni gospel. Satani uzatugenda ugeze ryari nabwiraga bari abantu bangendaho naho kanyoko none se Satani ntiyavumwe yaravumwe none se Satani niba yaravumwe urumva hari umuvyayi gifite muri make makora nashaka muri senjaga ajya karirimba ahubwo ndakabatuye rwose abaririmbye mu makora bagashye mu ndirimbo rwose mwa bakristo mwa bapastor mwe rwose iriya ndirimbo yitwa Satani kanyoko muzajye muyiririmba rwose muhimodaringe musureyinge rwose muzunze amabuno rwose mukinyene n'ibitenge rwose na Bibiliya rwose turamburiye ibiganza nako tubona umugisha pe tubona abagabo rwose twishimana nabo mu rusenge bajye bakarimba rwose bagatere n'ukuri iriya ndirimbo ni gospel ndababwiza ukuri iriya ndirimbo nta muntu yari igambiriye ni Satani ni isana mitima rwose ni isana mitima iriya ndirimbo ku rwego rwo hejuru ndetse yasanye n'imitima yasambutse ngo wow ariko ngiye birancana. Okay reka dushimira ku Rwanda Shine TV dushimira abari ku migabane yose igize isi yacu abari mu Rwanda abari mu mahanga abari muri diaspora batandukanye so ikiganiro byananiye uyu mungu nakasamuke nakwe mukobwa asaba kwita umungu cyangwa umukobwa byose nitwa bisex kayose nka Rwanda metero byakande kabarira Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wamusenzi we reka ngubunuze Satani we ungenda wo hari byinshi nageraho mbaho utazibesha ukiyongoza ne guhambanukaniza gucumura ndifatanya kuvuganiza ubushuhe. Kuri kamera ndi kumwe na Igo naho njyewe nari report. Hello guys, this is Rwanda Shine TV.
course, subscribe, comment, like, and share. We know the vibe. Ciao. Ciao, ciao.